Vestina, ko washwanye n'umugabo ukamurega, ukaba utarasubirayo, ubu ngubu utegereje iki koko? Ntegereze umwanzuro wa nyir'ibihe. Ubwo se nawe kuri kunsetsa, kuguma kwa Irene bizakumarira iki? Wakisangiye umugabo. Erega niwe umfatiye runini. Ese Vestine, umugabo akimara kugukubita, kuki wahise witabaza inzego zo hejuru, ndetse ukanayibwira na Irene? Wumvaga ari bugufashe iki? Ntiyari kunyihorera nubwo navuze ntongorera. Cyangwa impamvu yirirwa gukubita ni uko nawe umubwira amagambo mabi? Nukuri ntazabona rimwe. Ubu se Vestine, ko yaguhuraguye, ubu nta bikomere ufite? Wabifotoye ukabitwereka. Nimuze mwirebere. Ubwo se Vestine, mukimara gushwana ukahukanira kwa Irene, wagendaga uvuga ngo iki? Uri imbaraga kandi uri ubutunzi, agakiza, umubabaro wawuhinduye amashimwe. Ariko Bruce Melody, igihe mujya kwibuka nka gang yanyu, we na The Ben n'abahanzi bakuru, wahise umubwira ngo iki? Amasaha arakuze, bana nimutahe. Ubwo ndabyumva, ukimara kubwira The Ben na Pamela ngo batahe, banze gutaha, wahise ubwira ngo iki ba General Benda rero bari bahari nk'aba DJ barenze? Abahungu mwenyegeze umuriro wake. Noneho nawe uranyumije, nk'abantu banywaga liqueur zirenze higanjemo B1, wahise uvuga ngo iki nk'umuhanzi mukuru? Bayenze nyabusa, ntituri butahe. Ku bukeye bwaho, ko Pamela yaguhamagaye akubwira ko The Ben arembeye mu bitaro, wahise umubwira ngo iki? Ndakuvura kandi nivuye inyuma. Ariko Tina, ko mfite mushiki wanjye w'umuhanzi, byasaba iki kugira abone promotion? Nitwe tuzi ibyo badusaba ngo nibura muba abafana. Niko mukobwa mwiza, ko uvugana agahinda, hari uwagusabye umusu wa gege? Baturyama turadakama, duhora twivuza imitezi. Ubu se kugira urya agafoto n'umusitari nka biriya boga yirirwa akora ngo bamukundishe abantu, byagusaba iki? Kugira ndya agafoto ni umusitari nuko nemera akambabaza. Ariko ibyo byo ndumva byoroshye pe. Ubwo se nta kuntu waba ufite management nzima? Amanajya nkora ku binyona, mbwira ngo urampemba. None se mushiki wanjye, ko numva impande zose ari ibibazo, ubwo director Gadi we, iyo murangije gufotora bikora ute? Cameraman turangiza gushootinga, ni mu cyumba. Wiriwe. Wiriwe. Urihe baby? Ndagukumbuye. Sha, nibereye mu ntara mo nditegura kujya ku ishuri. Se murambaza iki waranze kumfollowinga? Uwansize, uwansigiye isi. Nagusize muri Seri Silver Foundation, simwe mwanze kunyishyura se ngo mbabyinire. Aho ntegereje uzagaruka. Dorcas, ko woza urwawe n'umugabo wawe, ninde ubakijije? Uwiteka araturengeye. Ariko Dorcas, Uwiteka atarabafasha, umugabo wawe yagukoreraga ibiki? Uradutoteza. Nimunyumvira abadi ko yabicaga nabi, se yumvaga se mutazabona iki? Ngo tutazabona gakondo. Ariko Dorcas, nicyo umugabo wawe yifuza wazajya ukora buri munsi, we n'umwana wawe? Ashaka ko tuvuza induru. Dorcas, uko kuzakomeza uvuza induru imbere y'abantu, wakigarukiye mu Rwanda. Ariko siko bizaba. Dorcas, ko naraye menya amakuru ko washwanye n'umugabo wawe, ubu mwihishe n'umwana wawe? Ndi mu buhungiro bukomeye. Ariko Dorcas, ko mfite amakuru ko muri kuvugana kuri telefone, maragukorera ibiki? Uradutoteza. Mu bintu ari kugusaba kugira mwongere musubirane, n'ibihe bibi biri kukubabaza? Ashaka ko tuvuza induru. Ariko Dorcas, ubwo uzahora wahukana bivemo, wakigarukiye mu Rwanda. Ariko siko bizaba. Dorcas, bwira Abanyarwanda bari kugukubita, naraje nkukora he kugira ngo ukize amarira? Mana, waraje maze unkora ku mboni. Ariko Dorcas, uracyagirira ubwoba uriya mugabo wirirwa gukubitagura? Ubu sinkiri imbata y'ubwoba. Ariko Dorcas, iyo bagukubise kuva mu Bufaransa ugahungira kwa Irene, ubwo afite uburinzi burenze koko? Uburinzi bwe burushije imbaraga inkubi y'ibindega. Ariko Dorcas, ko bagutereye inda kwa Gisekedi muri Kongo, mugahita mujya mu Bufaransa, ni ukubera iki koko? Ubwo intambara zazaga umunsi. None se ubwo kugira ujye mu Bufaransa, we wambuka ugaruka mu Rwanda, wari kuba iki? Nabonaga kwambuka ari ihurizo. Se Dorcas, umubyeyi umaze kubyara akaba afite inyota yunywa amazi, wari kuba iki? Isoko y'indirimbo yari yarakamye. Ariko Dorcas, ko nkunda kuba mfite amazi kandi nkaba nari mpegereye, iyo umpamagara sinari kuyakuzanira? Erega nubwo ntakubonaga, wari uhari. Ariko nawe urasetse, niki gituma utareba se kandi ufite amaso abiri? Ahubwo nuko nari naguye isari. Niko kumenya ko purizi ko nari ngiye kubomora umupuri ukaba unaniye, nkora iki ubu ngubu? Kubita kuri ka ndindi. None se ngegera indaya naringuze ko ari umugore, ubwo biragenda gute? Umugore arataka maze azana amazi. Bya bintu birakora kabisa, uzi ko amazi aje. Kubita, kubita yego. Zeotara. Yo. Kubera icyo wakoranye na ya ndirimbo y'indaya? Ndikwiruka ku byanjye muzanjye jye nabanje. Ariko amakuru dufite ngo nawe murafana Bruce Melody da. Fana imbere, iyo nigga ifite 12 amenya amera ku mazigo, ntituri nigana, aramenya aho utuye. Aho niba unamwihakanye, gira ikintu umubaza imbere y'abantu. Ko wihaye injyana, wayihawe nande wowe kandi nande? Ariko nawe ukuri urakuzi, Bruce Melody ni uwa mbere, we na The Ben ntabwo muzi kuririmba pe. Ongera utuvuge nkumva, ongera utuvuge nkumva, nkujyane gusura abariyo mwumva. Hano y'isi n'ijuru ntabwo nakongera kubavuga. Ahubwo se The Ben we yimitswe nande muri muzika? Yimitswe nande? Eh? Yimitswe na gengo yiwe. Inyusi Mero, watangije projet yo guhangana na The Ben ryari? Kera, kera cyane. None se niyihe mpamvu yatumaga wanga The Ben ubuziraherezo? Natinyaga guseba, none byarabaye. Ariko ibyo wivugisha ntabwo urabona, uzi iyo pampa afite, bafite imbaraga. Nyaruda ntabwo yabikubwiye. Amaneno y'abahaters hasi cyane. Ariko se kuba The Ben akurusha hit nibyo bishaka gutuma urwana? Waretse kurwana, ubakomeretse, uravuga ngo iki? Uwo nkomeretsa, I'm sorry. Ariko banza The Ben umugenderaho ku bintu byinshi, ngo ibyo ukora byose, rugero nko mu giteramo aba yagukoreye ibiki? Ibyo nkora byose, amadesigner, sinyariruka ku mashori. Ubu aka kanya tuvuga yongeye gutangira kwiyahuza amatabi muri iri joro kugira ngo ejo uzatsinde The Ben muri kiriya gitaramo. Reka reka. Munyakazi yasintinye ijoro kandi sinywa imogi, kirazira kubona wapeke. Guys, niba winjiye mu mwaka wa 2026 neza, ngaho kanda ku gasaraba bigaragaza. Niba nta n'umutima mubi, unyarukire kuri YouTube nkorere subscribe, ni Over Dance Challenge nk'ibisanzwe.